Nuseka useke wiga, imico n'ingeso byuzuye ico nibyo dukina bikitwa inkinamico. Ntugire uwo utunga urutoki hasi y'amazi twoga tuzanye umunzani, nawe ntiwagusiga rero ntuce imanza ngo ugire uwo urega, iyi ntambara y'ubuzima nisimusiga. Turi ba muganga erega, imiti tuguha jya ukoroga, ngaho kurikirana byose ntugire icyo usiga, niwunguka inama wemerewe kugira icyo uvuga, tuguhaye ikibuga dutera inkunga, dore igihe kiradusiga. Imisambi irahiga kandi natwe kuri iyi si tugomba kugira icyo dusiga. Nuseke useke wiga. Allah! Allah! No, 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 no. Ibi ni ibiki mwabantumye? Hano harimo umugabo. Allah! Umve, bimeze ute? Bimeze neza. Zoza nsohoka usigare winjizamo n'abagabo. Habaye iki kandi? Zoza nsohoka usigare winjizamo n'abagabo. Habaye iki ni kutazi? Abagabo se? Habaye iki ni kutazi? Ariko mbwira iki? Ariko mana iki? Ibi ni ibiki biri? Ibiki se? Kwa mugabo uri muzima. Habaye iki? Uramuhishe. Ubonye konje uramuhishe. Inde. No, ugiye kuvuga kuko amaso yanje ari impumyi ntabona. Ariko uri muzima. Ubuze gute? Ugeze naho kuvuga ngo ndi muzima? None se ni ibiki umamagariye mu nzu z'ubwira hanga? Kumpemukira. Ugenda uzana abagabo. Ubonye ko atari tosha. Ngo ndi muzima. Ngira ikintu ntagukoreye. Ngira ikintu ntaguhaye wa mugore we. Kuvuga ngo uze kunkorera bino bintu. Ibiki se nyine biri kunyeka n'ibikiri cyo. Tarukweto gwari je winjiye mu nzu usanga urukweto hano kaba ninjiye umwanya twinjiye amasegonda atarenze 10 kera urukweto ruragiye. Nyine runyereka urukweto ruri he? Iyo mitwe yawe nje nkubwire sifite kuzobana n'umuntu umeze nkawe. Si wowe uzi kuraje kurumbaza kandi ugiye kurumbaza njewe. Je kandi nije ugiye kurubaza mu gihe ari wowe uzi aho urutwaye. Uwo mugabo wawe agiye. Ubuhe mugabo sari he? Ibintu sinabyihanganye kampamagare musaza wawe nyine tuje kubonana ubunyine aragutwara kwa nini? Muhamagare se umuhamagarira iki habaye? Ndamuhamagara. Habaye iki nyine habaye iki ugiye kumuhamagarira? Habaye iki ntacu uri kubonana? Hana ya. Ratangaje. Ibintu bigomba kuva. Bofu. Emwiriwe. Bravo bofu. Tumeze neza. None bofu. Ko nari nshaka ko twobonana aho bukeya nk'iminota ingahe ubu nyine. Ufite umwanya basi tukabonana akakanya. Aka kanya ushobora kuboneka tukaba nk'abavugana aho bukeya bofu. Nari ngukeneyeho n'ibintu byihutirwa cyane. Sawa urakoze bofu. Ufite inkweto? Tugende hese uri kunjana hehe? Kunjana hehe habaye? Hoji tuje kwa bofu. Tuje kubonana na bofu. Iki sinogiranganya. De. Reka wewe. Tugomba kubonana na musaza wa. Tora ibyo tora. Ibi ni ibiki? Tora. Shegi katurebe. Mukunzi wanje mwiza nkunda cyane, unyihanganire kuba nabuze umwanya wo kuza uyu munsi. Ariko uriya mugabo wawe nagenda uze kumbwira tubonane. Sibi. Urasubira uhakana iki? Sibi. Ariko ibintu toye hasi ndabizi je. Ngira ndeka nkubwire. Ngira ikintu ushaka ntaguhaye. Niki kintu na kimwe gutya ntaguha cyangwa urashaka gutwara umutima waje? Umutima ari wo nguha. Okay, ngaho ufate ubutwara. Nimba ari ukeneye, nimba ari umutima wanje ukeneye gukura wakira ubutwara.
urasubira reka nkwibutse ushobora kuba wibagiwe mu mwanya naje mvuye ku kazi ngeze mu rugo mpasanga urukweto rw'umugabo ese nimba wari wasanze wamubonye ngiye kugaruka ruba rurabuze iki ni ikimenyetso cya kabiri reka atari nje zaje bivugira akaba ari wowe biza bivugira birasobanuka uyu munsi ikimbabaje nuko nibagiwe kukubwira wari kuzana n'ibikapo byawe utaha tugende dukomeze singuru dukomeze ariko sasa buriya hari ibintu nshaka ko twaganira nkeneye kuko bisobanuka urabona uyu mushiki wawe mwamumpaye ari umuntu mwiza kandi nabonaga umbereye kabona ari uwanjye kabisa ari we wanjye ariko ikibazo cyabaye kimwe njyewe yarantangaje muri iyi minsi ngahe ukuntu ibintu arimo gukora bikamburira ni ukuvuga sindi mu kumenya ibyo numufatamo kuko cyane cyane ngize ngo uvuge navuga ko ari indaya kubera ko ndi mu kugira buke mu rugo ngasanga abagabo inkweto mu rugo z'abagabo naje kureba simbabone twawurana inzandiko ubu nyine twaje bazamubwira ngo aze urumva nimba mubwira ababwire kuko ningenda aze kubabwira ko nagiye baze kuza binjire mu nzu urumva mushiki wawe uyu yandishije umutima nduhe numva kuko urabyimba uruhu uraturika ubu nabaye ibisebe nkubwira ngo umutima wawe wabaye ibisebe kubw'uyu mukobwa rero mushiki wawe yewe naza mvuga aho kuvuga ngo mpore mu mubabaro gutya uwo mpeza inama nimba umutwara icyo nicyo naza mbona conyorohera agataha ibyo numwe n'ukuri singuwa mushiki wawe mushiki wanjye nkunda ibyo bintu se ni impamo koko uzi ko mu rugo nta wigeze umera gutyo ubwo wowe wawindutse gute tumva ukuntu ari kuvuga ngo uko ndamuhisha icyo nicyo tuzadupfa nyine nanjye nicyo nyine za nanjye uretse gato nitaba umuntu ndaje sawa bo umva se katuvuganeho gatoya ni we seriveri wahangase yego keba ari abakene se bakwishyura bariya eh aya okay mbwira kode yamwishyura sawa thanks rakoze kabisa so buriya se nawe yakwishyurira nawe ndi kureba hari okay yongera nsubiremo agakode nabirenze mbikore sawa thanks yewe sha ngwino yego boss amafaranga yawe nangahe banyishuye ngo hari umuhungu wanyishuye uramba umupira w'umweru ubivuye hano bofu yishuye oya rundi uramba umupira w'umweru wanyishuye utarungu twari twicaranye aho igende siwe nabwiraga ngaho kandi ngaho si ngaho ariko njyewe banyishurire njyewe umunsi wishyuye ndamuzi niba waje kwishyura ntago mbizi ntago nzi umuntu wishyuye ibi ni ibitangaza ni ukuri kw'Imana ni we wishyuye noneho bigenze bite ni we wishyuye umuntu banza witonde njyewe ngo ko ndishurirwa n'abandi bagabo uratwishuriye hano kandi nagiye kuri telefone undi mugabo karaza akanyishurira njyewe mbuze amafaranga njyewe undi muntu twazanye se atari mwebwe turi kumwe hano ni ukuvuga ibi tumwoye hano hari uje arabyishura uwo ni umugabo wuyu bimwe nakubwiraga kare byose bimwe nakubwiraga aramwishuriye hano ibyo bintu murimo ni ibiki mushiki wawe nta kindi yaziye usibye kunsuzuguza nta kindi kintu na kimwe yaziye kunsuzuguza nicyo cyamuzanye gusa rero mushiki wawe wamutwara agataha akajyana iwanyu noneho ibintu ni ibitangaza pe njye ntabwo ndabyumva ariko
twara mushiki wawe iwanyu, mushiki wawe atahe. Urananiye ntabwo nkimukeneye ndakunene se ngunaniye kuko wakubwira ngo uzoze untera ibisebe bya buri munsi. Taha mutware bofu. ubwo mwanzuro mwawufashe ni uwo nguwo? No, nta wundi. ariko rero ntabwo ari bwo bugabo. Bofu mushiki wawe mutware iwanyu, nje byananiye. ariko genda gahoro. Ndatashe. uzi ko uretse gato, Aho siko bino bintu byose murimo ushobora kuba ari imikino wabakinnye? ni imikino y'uyu oya, mushiki wawe. nakubwiye ngo genda gake. turazi kumenya aho byavuye. Byavuye umuntu araje arishyura. yishuye ubu nyine arishyura. turazi kumenya aho byavuye. mubindekere. Tubikurekere gute? mubindekere sibyo? urazi noneho muze tugenge kubereka ibi bintu ahantu byavuye. muze Bofu uratwereka iki mu gihe byose bigaragara? Tugende wiburana nanjye. Umuti w'ibibazo ni uyu nguyu. wiburana nanjye muze tugenge kubereka ibintu byavuye. Cyose ndabyanga njyewe. Mabuja uzi umunsi ukuntu byagenze ntago we noneho nabateranyije ubyumve, ahubwo wowe sinzi banza umbaze ati ahubwo byagenze gute. byagenze utanyine mbwira. Oya ndabona bitagushimishije, we mbaza wishimye ariko nyine mbwira ukuntu byagenze kugira ngo tubone uko uzi noneho nabusanze bwagiye kento, nta n'ibiceri bufite mpita mbwishyurira, noneho bahita bavuga ati cyazi ubu ngubu noneho ibintu nabidobeje neza ariko ubyumve. urabyizeye se byaciyemo? ariko se wowe uraza kubibona, ahubwo none urahita urahita wongera kashi. umva noneho ninumva amakuru meza ntago we ntiwabyumva Mabuja, ahubwo nushake utangire unaririmbe n'uturirimbo unishima, ahubwo umva amafaranga yose ushaka njyewe ubwanjye ndaza kuyaguha ninumva inkuru nziza. kubyumva neza ahubwo ka kagabo wowe sinzi. muze bite? ni byiza. mubonye uyu nguyu mwamubonye? Wose yakoze iki? uyu nguyu niwe Yakoze iki? niwe kabitera. uyu niwe kabitera. Wateye iki? bwe niho byaturutse byose. ibiki se amakimbirane murimo niho yaturutse. ibiki? nta soni. Ni ukuvuga uranyumvira? aka gahungu aka kana kangana gute niko wandutishije aka nakurutishije Bofu nkandebera nawe. ahubwo se Nkandebera Bofu. ntabwo imva ari umwe twahuye kare aturupapuro turi kugenda. mwahuye nyine uyu niwe byaherewe ntabwo ari umwe byose. wataye urupapuro, ntabwo uri kumubona. Nimba mwahuye se ibintu byayo byose ntabwo mba mbyumva. kandi twahuye ndi kumwe uyu ni wa wundi. ikintu ngukorera Bofu muntegere, nimba naguheza umugore wanjye ukamutwara naramukoye, ikintu ngukorera wakana we kuranyumva, ndagutwara mu rugo shushu umupanga nzoza nkugutwikisha. turashize Uri none kwikanga ibiki? reka mbanze mbabwiye ukuntu Utubwire bimeze. ufite igicuku. umupanga ntago mwasanze ndi kumwana n'agakobwa kirukanse, ntabwo mwakabonye. Twamubonye. buriya niwe Mabuja rero. none bimeze bite? Nyokobuja Eh, Nyokobuja kubijyanye ni niwe wanyishyuye amafaranga ngo nze mbateranye, uteranye nde nande? Uteranye nde nande? umugore n'umugabo. jya witonda wowe, jya witonda. urabyumva sheri? urabyumva? Bofu namenye gute ko iyi ngiyi atari imitwe? ibyo ari kuvuga uri kubyumva? Ibi byo namenye gute ko atari imitwe? Ndakubaza sha, rwa rwandiko wazanye hariya rwa rupapuro wazanye ukaruduta imbere wari uruzaniye? Ruriya ntabwo ari njye narwanditse, nanjye nabonye babimereza, none se njye nta kazi nkora. Ukora akazi ko guteranya abantu? oya njye ntabyo narinzi. Ndaguheza inshuka zingahe ubone gutaha? Ntabyo narinzi. Uriya niwe boss wawe? Ntabyo narinzi. mureke. oya ni mumureke. Kaka Mabuja kanyizo niko boss wanjye, niko kamemba. Numva ibintu nawe byaturutse. uranyumvira? mujye mugenza gake, ibintu byose bari gahoro gahoro. sibyo? wowe noneho sasa wowe na Mabuja wawe ubwo nimwe mukurikira. murana ibintu muba mwakoze. Njye ndarengana rwose. urenganyijwe nande?
ni kurenganya bofu reka iyo mbwa dutahe tugende sheri we ariko njyewe mba mbabaye Tansiyo. ubabajwe n'iki tugende ubabajwe n'iki tugende Ntuzongere gukina ino mikino. tugende tugende ntabwo nzongera rwose bofu mureke udutesheje umwanya gusa. mureke